Nuko sa abakunzi ba Rayon Sports naba ntago bicaye tuzagenda tubigarukaho ariko hari ibyemezo barimo bafata ibyemezo barimo bafata nuko bamaze kubona byibuze fan club 10 sibyo zititeguye gukomeza mu mujyo byari birimo fan club aba president 10 wa fan club bamaze kwihuza baremeranya ko batazemera ko bikorwa nkuko byakorwaga kandi icyo bakeneye bari bakeneye nuko bagera 10 urumva kandi 10 babona bageze 10 ntago iyo nteko rusange ibishoboka yes urumva bavuga ati nitugera 10 dukeneye impinduka sibyo ntago tuzemera ko tujya mu nteko rusange y'amatora tutaziho tugiye gutora nkuko byagenze ubushize ntituzemera za byandiyo kudukura amatelefone nta kintu na kimwe tuzemera gishingiye kuri iriya nteko rusange baza bagakoresha ibyo bashatse murabyuka ko ubushize batoye umuntu batazi babonye bwa mbere bavuga rero bati ibyo ntibizongera nitudatora turi 10 ntabwo ayo matora azaba yemewe sibyo urumva ni strategy navuga ngo zirasa n'izirimo kwigaragambya ariko nyine abantu babasunikira muri uwo mugeni ko bizarangira bayobowe nande se ushaka imyigaragambya bayobowe nande umuyobozi se uramushaka iki icy'ingenzi si uko bafata icyemezo nyine nabazaga bayobowe nande bayobowe nande tunamushima umuntu waba wafashe iya mbere ntabwo mbizi pe nawe uri umutasi wamushaka umuntu uri muri iyo mobilisation urumva ko ari umuntu rwose uri gushakira neza bareye ilifo ko n'abandi bareba mumenya none bakamugezaho icyifuzo nguhaye kugarukiraho nguhaye inshingano nk'umukoresha wawe kudushakira ubayoboye ubu nta muzira ubu nta muzira nta kizabaho muri ubu nta muzira ariko nuko kabidasekwa nk'akeza niko abanyarwanda bavuga ariko ntabwo dukwiye kuba tuganira ibintu muri ubu buryo bya Rayon Sports muri ubu buryo Rayon Sports ni ikipe ikomeye ni ikipe nini ni ikipe y'igitangaza hano mu Rwanda ubyanga ubwo n'utakunda ukuri kubona rero rwose igaragurika gutya sinibaza ko hari umuntu ukunda umupira wakaba yabyishimira hakenewe rwose ko hagira igikorwa kandi igikorwa kizakorwa biturutse n'ubundi aho byapfiriye n'ibidakorwa biturutse mu mizi aho byapfiriye ntabwo rwose bizagenda neza turasaba nyakubahwa minisitiri wa siporo rwose iyi dosiye iraguhesha amanota menshi nuyikora neza Rayon Sports perezida wa Ferwafa mukemura ikibazo cya Rayon Sports ntabwo mu Rwanda bikwiye ko haba umuntu uri mu Rwanda udafite ikoso udafite icyasho utanga igihugu utarwanya igihugu ukunda ikipe ufite icyo yayifasha akaba atabyemerewe ni skandali karabyemera aho kuvuga ngo uburyo abyemererwamo ntabwo abyemewe kandi yarabibujijwe uburyo abyemerewe rwose ntabwo ubizi ko hari abo babwiye bati mujye kure y'ikipe ariko barabagaruye ni uko batemewe bo bashaka kugaruka nk'abayobozi niho bagaruye se ashaka kugaruka nk'abayobozi ko ashaka kuyobora reyo ninde ariko se kurwanira kuyobora reyo mwigeze mubibona hehe ubundi ko bijeje ubundi wigeze ubona bareba barwanira kuyobora reyo iyo bikunaniye ko bagukura bagashyiraho undi kandi neza ubundi mbere ya Sadat wigeze wumva abantu barwaniye kuyobora reyo barwanira kubura amanota ibyo byo bararwana insinzi itabonetse bararwana ariko ntabwo barwanira kuyobora reyo siporo ntabwo bibaho muri iyi manda ya leta yadishize kapiteni wa Yezu amaze guhura na muvunyi inshuro eshatu ariko ntabazi icyo muvunyi atekereza tiwati next ya muvunyi yaramuyobeye nawe ntabwo azamumenya ngo ntabwo bahura n'urujijo siri ariko nicyo akeneye kumenya muvunyi nta mushyigikiye nta mushyigikiye kandi se ni ibanga muvunyi ryari kuri mati yigeze kuza munsi ibikorwa se muvunyi afite amafaranga ashaka kugushyigikira
ntago yishuye Minnaert eh ubuse ko ibibazo birimo ntabyumva ko atagenda se ngo muhawe amafaranga ariko uwo muntu arakuvuga ngo amasezerano uyu muntu wasinyaye amasezerano nta bwenge yari afite ntabwo bivuze se Ari uhibere ubu wajya mu rukiko ugashinja kandi bihari yavuze umuntu washinyaye amasezerano ya bisi kandi bisi yarishyuwe kugera kuri 50% kugera muvunyavaho bisi yarigeze kuri 50% batagiyeho bananirwa gutangira kwishyura amatranche barayigwatira uyu bararangiye ukora akazi ka Rayon Sport iyo ubuyobozi bwasimbuye ubwa muvunyi bukomeza kwishyura amatranche ngira ngo yari na negosiyasiyo bafatanya na ni Radiant ngira ngo yari yabishyuriye aho bagenda bishyura ibice ubu bisi yaragiye burundu bisi yamezemo ibyatsi urumva so ntabwo muvunyi abuze amafaranga yo gufasha Ritadi ariko ntibahuje ntibahuza ntabwo ari itegeko rero sibyo so Rayon Sport ikeneye amikoro ikeneye abareyo kandi barahari sibyo ariko se ko gashinya tigeze abura support yabo bantu bose ko bamukoreragamo bakamuha amafaranga bamukoreragamo nyine n'umugabo ukorerwamo ngo uvugirwamo ahanyumvira yavugirwagamo Savugirwagamo gute se micro sinde kuko none se atavugirwa mu bundi rero ndi abari yawe erego uri imbere y'abantu barangaje imbere ariko ntabwo bivuze ngo ibyemezo byose niwe ubifata no mwibuke neza ko ari uri ari retired captain w'igihugu ah tubabareze niba retired captain ni byiza ariko ntawe bihuriye na Rayon Sport hari imico n'imigenzo afite na karakteri ye udashobora kuzana hari ibyo babona babasibiye yarabizanye nyine twarabibonye imyaka ine cyane byaranze hari icyo dupfa genera kubwiye uzamubaze cyangwa ubaze n'undi ni umugabo w'imfura cyane rwose ndamwubaha nk'umugabo w'imfura ubona rwose ufite imico kera hari n'abo bavugaga nk'uko tutabemera sibyo nk'uko bikaba ikibazo akabigira intambara agatangira gushyiraho udukundi turwana intambara ziraho zo gusebanya z'iki ariko wari wabyumva n'uyu mugabo niba utamwemera ntumwemere sibyo nawe ntakwemera sibyo ntacyo uzamusaba azajya muri sikoro ababwira ati nimumuhe kontra amvuga nabi ariko ntazajya kugusebya of course niko bavuga baganda baravuga ngo mukade akwatira kumereye umukecuru agutegera ku biryo bye bizakugora ubutaha urumva ni ukuvuga ngo oya ibyo ntibivuze ko itari hano ariko siporo bizizi gusa iyo bizakumva oya kandi yaragiye yaragiye ritayaga umva kandi yaragiye yavuye muri reyo muri kumwe yaragiye cyane yabarabwira kenzi imana yihagarika ariko niyo nayo nama namugira mubonye namubwira ritayaga igihe kirageze reyo ntako kandi ntacyo atayihaye yari afite ibyo yayihaye yari afite yagombaga kuyiha mu bushobozi bwe nibyo yakoze abantu bataza kugira ngo yayihaye igice mu byo yari afite ni kuriya nyine yareshyaga ahubwo inama namugira ni ukwikonsantara ku buzima bwe ku ifamiye akongera akagira ubuzima buzira umuze reyo ni ngome ku bijyanye n'ibintu ejo bahoze bambwira abantu nari ndi kumwe nabo urabazi uwo ariko ntubavuge ati yamaze amezi atanu kandi usubizi ko ari uwo muri reyo se babantu twari turi kumwe nijoro bamwe saa muri reyo ntubizi yamaze amezi atanu atangira kubaza abamuzanye ati ya mafaranga mwambwiraga ari he ko nyareba nkayabura ari he mwambwiraga ya mafaranga ari he ko mwambwiye ko ndi umuntu uje gukoordinatinga amafaranga ari he miliyari esheshatu we baramubwiraga sinzi imibare bari bamukoreye ati buri mure yatanze bibiri niyo ari bitatu muba hari cyo dukeneye umuntu w'inyangamugayo nkawe kandi koko ni inyangamugayo retired ahubwo yarebye amafaranga bamubwiraga za kontrole arayabura atangira abona ko agiye gutangira kwikorera umugabo yashize ko yahiye ahubwo yashize ko amafaranga yamushize harahe se yatanze harahe yatanze se none se niba hitwa gute kuri uwazisi kuri Nyabarongo niba murimo miliyoni 50 ubwo urumva iyo bizinesi batarayiteje igihombo
kandi atazi n'uburyo zizishyurwa. Adrien azayishyura ayakuye he? Azabisigarana mu mpapuro cyane ko abantu bose duhuriza ko leta yadi atari igisambo azayamuhereze amafaranga ahari azake muri score mwiza na gatandatu. Tuzagenda dukurikirana ibintu bya Rayon Sports. Ubu hari manza za APR, hari shampiyona igiye kugaruka, nitumara kubivamo tuzabisubiramo neza tubiganireho. Ariko igisubizo kigomba kuboneka muri iki gihe, agomba kujyaho inzibacyuho, agomba gushakwa uburyo ikipe ya Rayon Sports ibonerwa igisubizo kiboneye, abantu bakagaruka, abantu bakisanzura, abantu bavuga bati aba bakinnyi bahari umure yaramutse amenetse mu bushobozi bwe buke buri wese afite, tukaba motiva tukongeramo babiri yahangana, iyi kipe yahangana. Kandi nibyo nibyo hari ukuntu ubona ikipe ukabona mu by'ukuri irabura gushitura, irabura motivasiyo, ibyo burasi byinshi irabura motivasiyo, irabura irabura mood gusa nziza. Wabahemba akabaha none sereka nkubaza, Rayon Sports ifite ikipe mbi mu kibuga bameze neza? Oya, ku rwego rwayo itatsinda amagaju, ku buryo itatsinda ku rwego rwayo yakanyakanya si no ku rwego rwayo ntago na APR yayitsinda. Urabyihorere kare uvunyabwiye Jean Fidèle iri ko atari kumwe hari fan club yabagamo bakamayire se nse yagiye none bose bari shya na kamayire se yaragiye nagasa ari mu mpu hari ya ari Nyabugogo muri yabwiye ngo iki nyine ari bivuze icyo gitwa turi kwa Fredy natumye batamuru kugira ngo ari fan club bari batangije abacuruzi hari ba Nyabugogo si uko uvunyi rero yari yaje niba yari yatumiwe nawe bari batumiye ariko na leta ya ariko ntiyaza yohereza umwungirije muri ministeri yohereza Kayisire kwa hakiri kare bari bakiri yohereza Jacques Kayisire amukira ati rero ubutumwa tuguhaye ngo tuwushyirire abayobozi ngo babwire ngo utegereye aba wazegereye aba wegere bariya ndetse n'abariya ntibivamo gutabishaka amasomo arahari none ndabona ariho bigana niho bigana niho byerekeza yashotoye ingagi atazi ubwitonzi bwayo diaspora ashobora kuba afite ishingiro bayitwa Baziri niba ari indi Baziri umukire ni wa Wazire yitwa Wazire nawe ndaza kureba izina neza sinshaka kuha kujya mu bintu biri ahubwo icyo ntaramenya azaza mu yihe nzira aje umenye muri za zindesha Hari umuntu umbwiye ngo ujya koga mu maso ntahera ku birenge ngo bashatse kuvuga iki umuntu ugiye koga mu maso